guhaye ikaze hano kuri Key-Message 250 tugiye kurebera hamwe amazina meza cyane agezweho. Ni amazina y'intoranwa mu mazina menshi cyane y'Amanyarwanda, ni amazina y'Ikinyarwanda. Ntuze gucikwa izina uri bwumve tutavuzemo kandi ryiza cyane, waritwandikira muri comment kugira ngo umubyeyi wifuza kwita umwana w'izina naryo aba yarirebaho maze narikunda naryo azarihitemo. Izina rya mbere naguhitiyemo ni izina Emma. Izina Emma riva ku nshinga kwema, bisobanura gushikama cyangwa se guhangana n'ibibazo. Iri zina waryita umwana w'umukobwa cyangwa se umwana w'umuhungu. Niba wifuriza umwana wawe kwema akagira umuhate wo guhangana n'ibibazo, wamwita izina Emma. Izina rya kabiri ni izina Ella. Ella riva ku nshinga kwera, bisobanura gutungana. Nimba umwana wawe w'umukobwa cyangwa se umwana w'umuhungu umwifuriza kuba intungane, kuba inyangamugayo mu buzima bwe bwa buri munsi, wamwita izina Ella. Izina rya gatatu ni izina Eza. Ni izina wakwita umwana w'umukobwa cyangwa se umwana wawe w'umuhungu. Iri zina Eza riva ku nshinga kweza, bisobanura kugira ihirwe. Niba umwana wawe umwifuriza kuba umunyamahirwe maze ibyo akoze byose bikagira umusaruro bitanga, wamwifuriza izina ryiza, izina Eza. Izina rya kane ni izina Emera, rikaba riva ku nshinga kwemera. Iri zina waryita umwana w'umukobwa cyangwa se umwana wawe w'umuhungu. Izina rya gatanu ni izina Erura. Erura riva ku nshinga kwerura, bikaba bivuga kuvugisha ukuri. Iri zina riberanye n'umwana w'umuhungu. Izina rya gatandatu ni izina Feza. Iri zina waryita umwana w'umukobwa. Izina Feza risobanura ibuye ry'agaciro. Umukobwa wawe nimba ari uw'agaciro gakomeye, wamwita izina Feza. Izina rya karindwi ni izina Ganza. Ganza ni izina wakwita umwana wawe w'umuhungu, risobanura gukomera. Izina rya munani ni izina Gasaro. Izina Gasaro ryitwa n'umwana w'umukobwa, riva ku ijambo isaro. Isaro rifatwa nk'umutako cyangwa se akantu keza cyane. Umwana mwiza rero ufite ubwiza buhebuje, mbese ufite uburanga, umwana uzira inenge, wamwita izina Gasaro. Ni akazina keza. Izina rya cyenda ni izina Gwiza. Izina Gwiza waryita umwana wawe w'umuhungu cyangwa se umwana wawe w'umukobwa. Gwiza riva ku nshinga kugwiza, bisobanura gutunga. Niba wifuriza umwana wawe gutunga agatunganirwa, wamwita izina Gwiza. Izina rya cumi ni izina Gaba. Kugaba cyangwa se gutanga ni iby'ingenzi mu buzima bwacu bwa buri munsi. Izina Gaba waryifuriza umwana wawe w'umuhungu. Izina rya 11 ni izina Gisa. Izina Gisa ni izina wakwita umukobwa cyangwa umuhungu, ariko rikunze kwitwa n'umwana w'umuhungu. Izina Gisa risobanura ikibondo cyangwa se umwana usa na se. Izina rya 12 ni izina Gaju. Izina Gaju ni izina rikunze kwitwa n'umwana w'umukobwa. Ni izina riva ku ibara ry'inka y'igaju Abanyarwanda bakundaga cyane kuko ryasaga neza cyane. Izina rya 13 ni izina Gisubizo. Umwana wawe birashoboka ko yabaje nk'igisubizo wari ukeneye mu buzima bwawe, wamwita izina Gisubizo. Iri zina waryita umwana w'umukobwa cyangwa se umwana w'umuhungu. Izina rya 14 ni izina Gisingizo. Ni izina wakwita umwana w'umukobwa cyangwa se umwana w'umuhungu. Iri zina risobanura gushimagiza. Izina rya 15 ni izina Gabirwa. Izina Gabirwa riva ku nshinga guhabwa. Niba wifuriza umwana wawe kuzaba umwe mu bantu bahabwa, wamwifuriza izina Gabirwa. Izina rya 16 ni izina Giramata. Izina Giramata waryita umwana w'umukobwa. Abanyarwanda bafataga inka nk'ikimenyetso cy'ubukire. Niba wifuriza umwana wawe ubukire, wamwita izina Giramata. Izina rya 17 ni izina Higiro. Ni izina wakwita umwana w'umuhungu. Izina Higiro iva ku nshinga guhiga, bisobanura kwiyemeza. Izina rya 18 ni izina Hirwa. Izina Hirwa naryo ni izina wakwita umwana w'umuhungu. Iri zina riva ku nshinga guhirwa, bisobanura kugira amahirwe. Ese umwana wawe uramwifuriza kuba umwe mu banyamahirwe, kuzagira amahirwe mu buzima bwe bwa buri munsi, mu mirimo azakora ndetse n'ibindi, wamwita iri zina Hirwa.
Izina rya 19 ni izina Higa. Izina Higa waryita umwana w'umuhungu. Iri zina riva ku nshinga guhiga, bisobanura kwiyemeza. Izina rya 20 ni izina Gwira. Izina Gwira riva ku nshinga kugwira. Urifuriza umwana wawe kuzagira abamukomokaho benshi, wamwitira izina Gwira. Izina rya 21 ni izina Humura. Izina Humura ni izina wakwita umwana w'umukobwa cyangwa se umwana w'umuhungu. Izina risobanura kwifuriza umuntu ihumure. Izina rya 22 ni izina Ishimwe. Izina Ishimwe riva ku nshinga gushima, risobanura Imana ishimwe. Izina rya 23 ni izina Ikuzo. Izina Ikuzo bisobanura icyubahiro. Izina rya 24 ni izina Iranzi. Iranzi ni izina rikunze kwitwa n'abana b'abahungu, ariko n'umukobwa yaryitwa. Iranzi bisobanura ko Imana imuzi. Iranzi, Imana iramuzi, Imana iranzi. Izina rya 25 ni izina Ishyo. Izina Ishyo rikaba risobanura itsinda ry'inka nyinshi. Aka kazina nako ni keza. Ishyo waryita umwana wawe w'umuhungu cyangwa se ukaryita umwana wawe w'umukobwa. Izina rya 26 ni izina Ikuzwe. Izina Ikuzwe bisobanura gushyirwa hejuru cyangwa se gukuzwa. Imana ishyirwe hejuru. Izina rya 27 ni izina Impano. Impano ni icyo umuntu yahawe. Ni izina ryiza cyane. Iri zina rikunze kwitwa n'abana b'abahungu, ariko waryita n'umwana wawe w'umukobwa. Izina rya 28 ni izina Irakoze. Irakoze waryita umukobwa cyangwa umuhungu. Iri zina risobanura gushimira Imana. Izina rya 29 ni izina Izere. Izina Izere riva ku nshinga kwizera. Niba wifuriza umwana wawe kuba umwe mu bantu bizera, wamwifuriza kwitwa iri zina Izere. Izina rya 30 ni izina Ineza. Iri zina rero Ineza ni izina ryiza, risobanura kugira neza. Izina rya 31 ni izina Isimbi. Izina Isimbi ni izina wakwita umwana w'umukobwa. Mu Kinyarwanda, isimbi ni agakonoshwa k'umweru gaturuka ku kanyamujonjorerwa ko mu nyanja. Utwo dukonoshwa badutoragura ku nkengero y'inyanja, bakadukuramo imitako itandukanye. Izina rya 33 ni izina Iriza. Iriza ni izina wakwita umwana wawe w'umukobwa. Iriza ni nk'ibyaye ubwa mbere, aribwo bita uburiza. Izina rya 34 ni izina Isaro. Isaro ni izina wakwita umwana w'umukobwa. Isaro rivamo umutako. Izina rya 35 ni izina Isheja. Kugira isheja bisobanuye kugira ishema, ukumva wishimye kandi ukumva wubashywe, ukagira ijambo mu bandi. Nimba umwana wawe umwifuriza kugira ishema, akazubahwa ndetse akazagira ijambo mu bandi, wamwita izina Isheja. Izina rya 36 ni izina Iriho. Bisobanura Imana, naho riho riva ku nshinga kubaho. Iriho bigasobanura Imana iriho. Izina rya 37 ni izina Ishami. Izina Ishami cyangwa se Iriho, ayo yombi wayita umwana w'umuhungu. Umwana wawe ni ishami ryawe. Umwana ni ishami ry'ababyeyi. Izina rya 38 ni izina Ishya. Ishya bisobanura umunezero cyangwa se umudendezo. Ni izina ryiza wakwita umuhungu cyangwa umukobwa. Izina rya 39 ni izina Inema cyangwa se bisobanura ingabire. Ni izina ryiza waryita umukobwa cyangwa se umuhungu. Izina rya 40 ni izina Intsinzi. Izina Intsinzi biva ku nshinga gutsinda. Umwana wawe nimba umwifuriza gutsinda mu buzima bwe bwa buri munsi, wamwita izina Intsinzi. Izina rya 41 ni izina Iganze. Ni izina wakwita umwana w'umuhungu cyangwa se umwana w'umukobwa. Iri zina riva ku nshinga kuganza, bisobanura gukomera. Izina rya 44 ni izina Ibambe. Ibambe ni izina ryiza cyane wakwita umukobwa cyangwa se umuhungu. Ibambe bisobanura impuhwe cyangwa se kugira impuhwe. Umwana wawe nimba umwifuriza kuzavamo umunyampuhwe,
wamwita aka kazina Ibambe. Izina rya 45 ni izina Irera, Imana irera. Iri zina Irera waryita umukobwa cyangwa se umuhungu. Izina rya 44 ni izina Ihogoza, ni izina wakwita umwana mwiza cyane ukundwa n'umubonye wese. Izina rya 45 ni izina Igabe, waryita umuhungu cyangwa umukobwa. Iri zina rikaba riva ku nshinga kugaba, risobanura Imana igabe. Izina rya 46 ni izina Iteto. Iteto ni izina wakwita umukobwa wawe, risobanura guteta. Izina rya 47 ni izina Ihorere, guturisha umuntu agatuza. Rya 48 ni izina Karisa. Karisa bisobanura umushumba uyoboye intama, bisobanura kandi urumuri cyangwa kwera. Izina rya 50 ni izina Manzi. Izina Manzi ni izina wakwita umuhungu wawe. Iri zina risobanura umusore utararyamana n'umugore we cyangwa se utararyamana n'undi muntu uwo ari we wese. Iri zina rihabwa umuntu bifuriza kuzaba icyitegererezo, kuzavamo inyangamugayo. Izina rya 51 ni izina Mucyo. Mucyo bisobanura gucya cyangwa se urumuri. Izina rya 52 ni izina Mwiza. Mwiza waryita umwana wawe w'umukobwa, bikaba bisobanuye umuntu mwiza. Izina rya 53 ni izina Mihigo. Izina Mihigo waryita umwana w'umuhungu, rikaba riva ku nshinga guhiga, bisobanura kwiyemeza. Izina rya 54 ni izina Nziza. Izina Nziza bisobanura ikintu cyiza, ni izina wakwita umwana wawe w'umuhungu. Izina Ogezwa ni izina rya 55. Izina Ogezwa bisobanura kwamamazwa cyangwa se amamazwa, shimagizwa n'ibindi bitandukanye. Izina Ogezwa ni izina wakwita umuhungu cyangwa umukobwa. Izina rya 56 ni izina Rwema. Izina Rwema ni izina wakwita umuhungu, rikaba risobanura kwema cyangwa se gushikama. Izina rya 56 ni izina Rwesa. Izina Rwesa waryita umuhungu wawe, bisobanura kwesa imihigo cyangwa se kugera ku cyo wiyemeje. Izina rya 57 ni izina Rwego, riva ku ijambo urwego. Iri zina ukaba waryita umwana wawe w'umuhungu. Izina rya 58 ni izina Rwibutso. Izina Rwibutso ni izina risobanura ikintu umuntu yibukiraho, ikintu runaka cyangwa se umuntu runaka. Izina Rwibutso ni izina wakwita umwana wawe w'umuhungu. Izina rya 59 ni izina Rumuri, riva ku ijambo urumuri, bisobanura umucyo. Umwana wawe nimba wifuza ko abera abandi umucyo, abera abandi urumuri rubonesha mu gihe cy'umwijima, mu gihe cy'ibibazo, akaba intangarugero mu bandi, wamwita iri zina Rumuri. Izina rya 60 ni izina Rubasha. Izina Rubasha waryita umwana wawe w'umuhungu. Iri zina risobanura ushobora byose. Izina rya 61 ni izina Sano, ni akazina keza wakwita umwana w'umukobwa cyangwa umuhungu. Izina rya 62 ni izina Shami, riva ku ijambo ishami, wakomotse ku kintu runaka cyangwa se ku muntu runaka. Nk'uko twabivuze kare, ishami ni umwana w'umubyeyi. Izina rya 63 ni izina Sangwa, risobanura kuganwa. Izina Sangwa waryita umwana wawe w'umuhungu cyangwa se umwana wawe w'umukobwa. Izina rya 64 ni izina Saro. Izina Saro riva ku ijambo isaro, ni izina wakwita umukobwa wawe, bisobanura umutako. Izina rya 65 ni izina Songa. Songa waryita umuhungu, rikaba risobanura kuza imbere y'abandi bose cyangwa se kuza imbere y'ibindi byose. Izina rya 67 ni izina Tona, ni akazina wakwita umukobwa wawe, bisobanura gutona cyangwa se guteta. Izina rya 68 ni izina Teta. Izina Teta riva ku nshinga guteta. Niba wifuriza umwana wawe guteta nako wagahitamo, hari Tona, hari Teta, ndetse hari izina Tetero. Tetero naho abandi batetera. Niba wifuza ko umwana wawe azatetesha abandi, wamwita izina Tetero. Izina rya 70 ni izina Umuringa.
Umuringa ni izina wakwita umwana wawe w'umukobwa. Izina umuringa risobanuye ibuye ry'agaciro. Izina rya 71 ni izina uwanjye. Uwanjye bisobanura ko umwana ari uwawe. Irindi zina ni uwase. Irindi zina ni izina uwayo, bisobanura uw'Imana. Ni izina wakwita umukobwa cyangwa umuhungu. Izina usa na se naryo ni izina ryiza. Usa na papa we. Niba umwana wawe ubona asa na se umubyara, wamwita izina usa na se. Ni izina wakwita umukobwa cyangwa umuhungu. Ni izina urujeni. Urujeni bisobanura ihoho, iribagiza cyangwa se ubwiza. Irindi zina ni umutesi, bisobanura guteta, watese cyangwa se uteta. Irindi zina wakwita umukobwa wawe ni izina umurisa. Umurisa bikaba bisobanura umushumba, umushumba uyoboye intama. Irindi zina ni izina umuhire wakwita umukobwa. Umuhire rikaba risobanura guhirwa. Irindi zina ni umugaba. Umugaba ni izina wakwita umwana wawe w'umuhungu, risobanura utanga cyangwa se ugabanya abandi. Irindi zina ryiza ni izina ugira imfura. Izina rindi naguhitiyemo ni izina ufite inema, naryo waryita umuhungu wawe, risobanura ufite ingabire. Irindi zina ni izina yumvire. Izina yumvire biva ku nshinga kumvira. Iri zina risobanura kumvira Imana. Irindi zina naguhitiyemo ni izina zuba. Izina zuba ni izina wakwita umukobwa wawe, rikaba risobanura urumuri, kumurika. Izina rya nyuma naguhitiyemo ni izina zigama, bisobanura kudasesagura. Nimba umwana wawe umwifuriza kujya azigama ntasesagure, wamwita izina zigama. Ndagushimiye wowe wahisemo kubana natwe, ukaba wabanye natwe kuva video yatangira kugeza video irangiye. Niba hari izina tutavuze mu mazina utekereza ko ari meza cyane ahiga ayandi, watwandikira muri komenti. Mwakoze kubana nanjye, naho ubutaha.